Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze nizo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ushobora no kuduhamagara cyangwa waduhamagara kuri nimero zikurikira 0788 39 0839 cyangwa se kuri 07 26 11 29 31. Amagara araseseka ntayorwa, kandi kwirinda biruta kwivuza. Muri iki kiganiro by'umwihariko tukaba tugiye kuganira n'abaganga ku ndwara y'umugongo. Indwara yagiye igaragara cyane mu gusenya imiryango, aho uyirwaye ashobora kutagira inshingano z'urugo zimwe na zimwe yuzuza, atari we wabigizemo uruhare, ahubwo ari kubera uburwayi bw'umugongo. Ariko kandi indwara y'umugongo ikaba yaragiye ituma abantu bamwe na bamwe baba paralize, ndetse nuvuga bakagagara ibice by'umubiri, ntibongere kuba babasha gukoresha amaguru, amaboko, ndetse rimwe na rimwe no kubyuka bikaba ikibazo. Umugongo rero ngo niwo centre y'ibikorwa byinshi umuntu akora muri ubu buzima. Ese umugongo wafatwa gute? Ni ibiki bishobora gutera umuntu kurwara umugongo? Hanyuma iyo umugongo warwaye ingaruka ziba izihe bitewe n'ikihe gipimo uwo mugongo ugezeho? Ibyo byose rero nibyo tugiye kuganiraho muri aka kanya. Turanareba uburyo wakwirinda kurwara indwara y'umugongo. Hari za matera zitandukanye ushobora kuryamaho ukajya uta ku mugongo utazi ko ari kubera matera, ariko nanone hari n'uburyo ushobora kwicara ukaba utaruzi ko bishobora kugutera uburwayi bw'umugongo. Hari n'ibindi byinshi rero tugiye kureba bishobora kugutera umugongo, ariko noneho tubyirinde, twirinde kuba twagira ikibazo cy'umugongo, kubera ko nk'uko tubyumvise umugongo ni umwanzi w'urugo, umwanzi wo kubaka urugo rurambye. Turi kumwe bakunzi bacu hano muri studio z'Isango Star, turi kumwe na muganga Niyonkuru Emmanuel. Amakuru yanyu? Turakwakiriye. Ndetse turi kumwe na muganga Jama David, baturutse mu kigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera. Hari abagufasha atari gusa kureba gusa ku bimera, ahubwo banagufasha kugusuzuma muri wowe, bakareba ibyo ufite bituzuye neza mu mubiri wawe, ni kuvuga bakamenya niba ibipimo byawe bihagaze neza cyangwa se bidahagaze neza, bakakugira inama. Niba hari n'ikindi kintu kitagenda mu mubiri wawe, bakaba baguteguza hakiri kare ukanyaruka ukivuza. Rigana Rengera Ubuzima rero banaguhe regime alimentaire kugira ngo ubashe kuba warengera ubuzima bwawe mu bijyanye n'imirire, mu bijyanye no kuba wakwihagararaho, mbese ukazabaho igihe kirekire, ukubaka urugo rwiza. Niba uri umudamu, niba utegura kubyara, hari uburyo bashobora kugufasha kwitegura kuzakira umwana mu nda yawe, ndetse no kuzamubyara neza utagize ingorane. Ibyo byose rero nta handi wagana ni muri Rengera Ubuzima. Izo nama nta handi wazikura. Iyo mirire myiza nta handi wayigira uretse muri Rengera Ubuzima. Niba rero wonsa, naho ukeneye inama. Niba uri umugabo ukaba ufite akazi kenshi, ukabona ibijyanye n'inshingano zawe mu rugo, kuganira n'umuryango wawe, gusabana nawo bitakigukundira kubera akazi kenshi, kubera umunaniro, nyamuneka aho kugira ngo uzagire stroke cyangwa se uzaturika imitsi yo mu mutwe kubera umunaniro, gana Rengera Ubuzima bagufashe, bakorere massage, bakorere reflexology, ndetse bakuvure n'ibindi byinshi bishobora gushamikira kuri iyo stress ufite. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Reka dutumikira abadutumye, hanyuma tugaruke mu kanya. Mbibutsa ko iki kiganiro tugezweho ku bufatanye na Rengera Ubuzima, bakaba bakorera hariya ku Kinamba cya mbere. Kinamba cya mbere uvuye Nyabugogo ni Kinamba kigana ku Gisozi, ariko noneho muri kuri icyo Kinamba cya mbere kuri station Kobile niho bakorera, begereye station Kobile mu nyubako yo kwa Ganderari hejuru gatoya. Hanyuma ushobora kubahamagara kuri 0788 39 08 39. Ndasubiramo ni 0788 39 08 39, hanyuma ukaba ubasesekayo. Hari n'izindi nimero rero turi bubahe izabo ziri bunyure kuri screen. Mbahaye ikaze.
nk'uko twabivugaga tukaba tugiye kuganira ku ndwara y'umugongo, indwara twabonye ko ishobora kuba umwanzi w'umuryango, aho uyirwaye ashobora kuba ndetse na pararize, aho adashobora kweguka, adashobora kubyuka, atabasha kugenda, cyangwa se akamugara nyine ibice bimwe na bimwe by'umubiri biturutse gusa ku ndwara y'umugongo. Bahaye ikaze bakunzi bacu, reka tubaze muganga Jama David, ese indwara y'umugongo ubundi tuyivuga ryari? Ni ryari bivuga ngo ndwaye umugongo? Ni ryari bivuga ko nta burwayi? Murakoze cyane. Ndabanza nsobanure umugongo, urwo rugingo. Ubundi umugongo ni urugingo ruba hagati mu gihimba, uvuye ku gice cy'amaguru ukageza ku mutwe. Noneho uwo mugongo, urwo rugingo ni urugingo rugizwe n'umubiri wo mu bwoko bw'amagufa. Ikindi uwo mugongo ukaba ufite ibice, hari igice bita vertebral, ni igice kibanza cy'inyuma. Hakabaho igice cya kabiri bita cylindre kiriho urutirigongo ngo kiriho colonne vertebrale. Cya gice gifite colonne vertebrale ni igice kimeze nk'udushami, aho gifite isonga hakurya no hakuno gutya. Noneho imbere hari uruziga bita cylindre. Noneho nanone hasi yayo hari akandi bita disque kaba kari hasi ya vertebre. Ngo disque iba hagati ya vertebre imwe n'indi. Noneho hagati ya vertebre nanone hari akandi bita noyau. Noneho warumva se bishobora kurwara, umugongo ushobora kurwara byagenze bite? Nkango bino bice uko ari ngahe bigize urugingo rw'umugongo, nkango hari agace kamwe k'inyuma kari ka vertebral kagizwe n'imyakura myinshi, ko gakungahaye ku myakura cyangwa se amanere. Nkango gashinzwe kumviriza cyane. Kariya gace kandi karoroshye ku buryo budasanzwe. Ni ngo iyo gahuye n'ikibazo byanga byakunda, kubera ko gafite ya myakura idasanzwe igahuriyeho. Iriya myakura ishinzwe kumva no gutanga amakuru, ni sensitive moteur. Niyo mu kariya gace rero karoroshye, gashobora guhura n'ikibazo icyo ari cyo cyose. Noneho kiriya gice kindi cy'imbere cya cylindre cyo gisa nkaho cyo gikomeyemo, kirakomeye, gifite imbaraga. Niyo gihuye n'ikibazo akenshi gikunda kwihangana, ngo cyo gishobora kwangirika umuntu ageze mu zabukuru se, cyangwa se nanone gishobora kwangirika umuntu yahuye n'impanuka. Hakaba n'akandi nanone kari akantu twabonye hagati bita disque. Kariya ka disque ni agace kari hagati ya vertebrale yo hejuru n'iyo hasi. Kariya noneho ko akamaro kako niko gashinzwe gutuma umugongo wikwega, kwiamortiza. Noneho kariya nako rero, kariya gashobora kwangirika bitewe n'ukuntu umuntu akora, bitewe n'akazi kenshi. Kariya nako kabamo amanere asanzwe, ariko cyane cyane ntabwo ko nere zikagize ntabwo zihuye na ziriya ziri muri vertebrale. Ikindi kariya kantu nanone, kubera ko twabonye ko imbere yaho hari noyau, gafite za ligama zigafunze ku buryo kaba sere cyane, bigatuma gafunga iriya noyau, kubera ko iriya noyau ibamo icyo bita liquide cephalorachidien. Noneho ni amazi, ni ururenda ruba ruri mu ruti rw'umugongo rweruruka, bituma noneho narwo rwifora igihe umuntu aba arimo akoresha umugongo, bigatuma rwifora kugira ngo umugongo ubashe kuba wakwihina, wakwihinura, wawukoresha ibyo ushaka. Ikindi bituma nanone umugongo umuntu abasha kuwuhagararaho, ntube wacikamo kabiri, mbese ukaba uri stable cyangwa se uri ku gihagararo cyawo. Ikindi kintu nanone kigize umugongo ugizwe n'icyo bita za ligama. Ni imitsi imeze nk'umugozi iba izirikiranyije. Nkango kuri disque hariho za ligama zituma disque ibasha gufata noyau cyangwa se rwa rurenda neza. Ikindi nanone kuri vertebrale hakabaho nanone ligama, iriya mitsi imeze nk'imigozi iziritse kuri disque ya mbere ikanafata kuri disque ya kabiri, kuko umugongo ni utuntu ducomekeranye, disque vertebrale ku yindi, vertebrale ku yindi, ariko hagati ya vertebrale hakaba harimo disque. Noneho ziriya ligama rero zituma vertebrale ya mbere ibasha kuba yafata ku yindi vertebrale ya kabiri, igafata kuri vertebrale ya gatatu. Noneho ziriya ligama nazo zishobora gukweduka, zishobora kwangirika, bigatuma umuntu arwara umugongo.
none ndi kwibaza wenda tutinjiye muri siyansi cyane y'imiterere y'umugongo umugongo ushobora gufatwa n'indwara habaye iki n'ibiki bishobora gutera umuntu ko ari izo ligama zigira ikibazo ariyo disc igira ikibazo mbese ari colonne vertebrale igira ikibazo mbese ku buryo umuntu agira ikibazo cy'umugongo. Murakoze cyane. Ikintu gishobora gutuma umuntu agira ikibazo cy'umugongo akenshi burya umugongo nitwe tuwikururira. Umuntu kugira ngo ajye kurwara umugongo akenshi aba yabigizemo uruhare. Ariko uruhare ngo umuntu aba yagizemo uruhare hari igihe biterwa n'ubuzima tubayemo nk'umuntu w'umushoferi se burya hari ukuntu umuntu yirirwa kuri direction yirirwa yunamye no gushakira urugo kugira ngo arebe ko yarutunga ariko nta kundi birirwa batuza ibitugu. Izi disike kuko zifite ubundi gahunda ya disike ni ukwirwa zihagaze neza igomba kuba ihagaze neza. Noneho umuntu kubera ubuzima yiriwe ayituze atwaye imodoka byanga byakunda izi disike zizagira gute za ligama zizakweduka zimwe twaze tubona. Ikindi hari ukuntu ujya kubona ukabona umuntu agiye kwitaba telefone hari mu bindi bintu yibereyemo akayishyira hano ku musaya ugasanga nanone yahwanyije umusaya mu rutugu ugasanga izi disike nanone zabasha kugira gute ligama ziri gukweduka disike nanone biri gukoresha imbaraga nyinshi. Noneho biriya bintu bishobora kandi twamenya ko ligama zifata kuri kwisonga za byanga bya vertebrale n'ubwo byanga byakunda hari kuri vertebrale kubera ko hari hamanere twabonye ko hakiza ku manere biba biri kwangirika cyane ugasanga nanone umugongo ushobora guhura n'ikibazo. Ikindi imvune kuba wahura na accident ukaba warakoze accident mu cyangwa se impanuka idasanzwe. Hari n'ibindi baje kuvuga ko kwicara igihe kirekire kandi mu buryo bumwe nabyo bishobora gutuma umuntu arwara umugongo. Wenda tuvuge nk'ababirokrate abantu bahora muri biro cyo gihe bashobora kurwara umugongo sibyo. Icyo ni kimwe. Ikindi hari indi mpamvu nanone ishobora gutuma umuntu yarwara umugongo. Icyambere ni ukuba afite ibiro byinshi bidahwanye n'uburebure bwe. Iyo ufite ibiro byinshi cyane bidahwanye n'uburebure bwawe ibyo nabyo bishobora gutuma urwara umugongo. Ikindi cyane gishobora gutuma umuntu arwara umugongo kwambara inkweto zifite taro ndende. Icyo gihe uragenda wigengesereye bakundi wigengesereye nabyo bigatuma umugongo wawe ushobora kurwara kubera ko uba wawukoresheje cyane. Iyo bisa naho ari umugongo uri gukoresha icyo gihe rero umugongo nawe urarwara. Ikindi gishobora gutera umugongo cyane ni ukuryama kuri matera zimwe zinepa cyane cyangwa se ukazigerekeranya ku buryo umugongo wawe utari burambuke neza ahubwo uri bwihete ugasa n'uryamye ariko umugongo uhese. Icyo gihe nta kabuza urarwara umugongo. Matera ukiri kuri matera bavuga ko matera zinepa nazo ari ikibazo. Hari matera ishobora kuba inepa ariko ukayigerekeranya no ukunda kuryama kuri matera zigerekeranye. Iyo uryamyeho yiheta oya izitagerekeranye ariko zinepa cyane. Inepa cyane rero nayo ntabwo ari nziza ku muntu ufite ikibazo cy'umugongo ahubwo uryama kuri matera umva ikomeye idakandika cyane. Ni ukuvuga ngo iyo urwaye umugongo ukayiryamaho biragufasha. Niyo utawurwaye kandi bishobora gutuma wirinda kurwara umugongo. Ikindi urazi ko umuntu yarwaye umugongo aba yumva yaryama ahantu hakomeye kugira ngo wenda umugongo we urambuke. Rero ubwo iyo materi y'inepa ukayiryamaho gutyo ushobora kugira gutuma za disike zigonda cyane zikaba zarwara. Iyo ni impamvu ishobora gutuma umuntu arwara umugongo. Impanuka yo twayivuze ko nayo umuntu yakoze impanuka bishobora kumuviramo kurwara umugongo. Ushobora gukora impanuka wenda ukarwara akaguru ariko nanone iyo waguye ukagwira umugongo icyo gihe nabyo bishobora gutuma urwara umugongo. Ikindi nanone hari igihe abantu baryama bakaryama bubitse inda. Kuryama bubitse inda nabyo bishobora gutuma umugongo wawe ubabara kubera ko umugongo abashakashatsi bagaragaje ko umeze nk'igisenge cy'inzu ariko kitagira inkingi. Igisenge cy'inzu iyo kidafite inkingi hejuru hakajyaho ibiremereye icyo gisenge gishobora kugenza gute kugwamo imbere. Ubwo rero iyo uryamye umuntu akaba yaza akagukanga cyangwa se agakandagira ku mugongo icyo gihe umugongo ya colonne vertebrale batubwiye ihita imanuka igabana n'inda no guterura ibintu biremereye. Yego baguterura n'uburyo bwo guteruramo ikintu kiremereye nanone uburyo bagiteruyemo cyangwa kukikorera. Umuntu ajya guterura ikintu ugasanga arunamye wese usanga byibuze guhina mu mavi
ukazamuka ugifashe neza ugikomeje ariko utabashije gukoresha disike cyane ku buryo zikwedura ubwazo. Murakoze cyane. Tukiri aho nagira ngo tumenye ese indwara y'umugongo mu gihe nyifashe ingaruka ziba izihe ku mubiri wanjye? Igihe warwaye umugongo ingaruka ni nyinshi. Ingaruka ni ukuvuga ngo kurwara umugongo byonyine ni ikintu gikomeye cyane gishobora kwangiriza ishusho y'umuryango wawe. Wawangiriza gute rero? Icya mbere ni uko niba wavaga mu rugo ukajya gukorera umuryango ntabwo uri bushobore kugenda kubera ko umuryango wawe ntabwo ushobora kugenda kuko umugongo warwaye noneho umuryango uze gusubira inyuma mu bijyanye n'ingengo y'imari cyangwa se n'iterambere. None ni gute rero uvuga ngo sinibashe kugenda ntibashe gukora ufite ikibazo cy'umugongo uvuga ngo ingingo zitakana amaguru se n'amaboko n'umutwe hatakitse? Urakoze cyane. Buriya umugongo ni urugingo ruhuriweho n'ingingo zose. Burya urebye amaboko afashe ku mugongo, amaguru afashe ku mugongo, imbavu zifashe ku mugongo. Niyo mpamvu iyo warwaye umugongo umubiri wose usa nkaho uhagaraye. Niyo ngo kugira ikindi kintu wikorera ku giti cyawe biranga, kuko buriya nk'uko inkuru nziza bivuze umugongo ni nka sharupante ariko udafite inkingi hirya no hino. Niyo ngo gato gakoze ku mugongo amaguru ujya guhagarara ukumva ntibikunda. Noneho ingaruka zizakurikiraho ni izihe? Mbere ya byose ku muntu ni ububabare bukabije. Icya kabiri ingaruka ku muryango ubukene, kuko kwivuza ni ikintu kidasanzwe bitwara amafaranga menshi. Ikindi ni ukuvuga ngo akamaro wari ufitiye umuryango kagenda kagabanuka. Ngo ubwawe n'abo mubanye hagomba kubamo ikibazo byanga byakunda. Hari abantu bagiye barwara umugongo bakananirwa guhaguruka aho bari cyane rwose. Umugongo iyo wawurwaye, ubundi umuntu urwara umugongo akenshi no kugenda biranga, kuko nk'uko twabibonye umugongo ni urugingo rufatiweho n'amaguru, ruhuriweho n'amaguru mu gice cyo hepfo aho bita muri coccyx no muri disque no muri sacrum. Ngo hari ahantu ni hamaguru, ukuguru kw'iburyo n'ukw'ibumoso bigenda bigahurira aho bita muri réseau du bassin cyangwa se mu magufa yo mu matako. Ngo uko biconnecta hariya rero ziriya disque ziheramo hasi muri coccyx neza ikazamuka muri sacrum. Noneho bituma ya maguru iyo warwaye umugongo ujya kunyeganyeza akaguru kumva umubiri wose urafashwe. Kandi ikindi kuko twabonye ko iriya vertebre ikize ku manere sensitive, ngo ako kanya babikorana n'ubwonko direct, ntabwo ari indirect ngo wenda hari haze kubamo ikindi, ahubwo ni vuba cyane ubutumwa buhita bwirukankira mu bwonko. Noneho guhagarara ukajya uhagarara utitira utabasha kugenda, kiretse gusa iyo wabonye umuntu ugusindagiza. Ngo umugongo ushobora kukugeza kuri urwo rwego aho utabasha guhagarara, aho utabasha kugenda, ndetse no gusindagiza ukumva ntibinashoboka. Izindi ngaruka ku bagabo zishobora gufata abagabo barwaye umugongo. Ngo iyo warwaye umugongo ntabwo ushobora kubaka urugo. Icyo mvuze ni bimwe wenda twakwita inshingano z'umugabo, wenda gutera akabariro. Icyo gihe ntabwo wabishobora kuko umugongo wawe wamaze kurwara cyangwa se kunanirwa. Ikindi nk'uko David yatubwiye ko umugongo ari wo navuga ngo ushyigikira izindi ngingo zose z'umubiri. Iyo umuntu yarwaye umugongo, ubwo ni ukuvuga ngo ubwonko bwe hari agace k'ubwonko gatoya gashinzwe impagarike yose y'umuntu, cyangwa se iriya nere sensitive yavuze. Iyo nere nayo iyo yamaze kurwara niho usanga umuntu yabaye pararize ku buryo ndibuze ngakora hano ukumva wenda ni regine nari nkozeho ariko ntumve ngo ninde ndi gukora. Ubwo wenda akaboko karagenda, ukuguru nako kurware, cyangwa se hari n'abantu wenda uzarebe nk'umwana muto iyo yavutse afite ikibazo cy'umugongo ntabwo ashobora guhagarara, n'amaguru ntakora. Ni ukuvuga ngo n'ubwonko nabwo ntabwo bukora. Urakoze cyane. Byumvikane ko hari abashobora kugira ikibazo cy'umugongo bakanahera mu buriri ntibazongere kubyuka cyane rwose. Nagira ngo noneho abadukurikiye buri wese atangire kumva uburemere buri mu kurwara umugongo ukawukinisha, aho kugira ngo urware umugongo wihererane. Ibyiza nyarukira kwa muganga bakuvure. Turareba uburyo baza
kuvura umugongo ese bawuvura bate ariko noneho turacyari kumwe nawe reka tugaruke mu kanya nizera ko ushobora kutwandikira ibitekerezo byawe urandika ijambo isango usiga akanya wandika igitekerezo cyawe utwerereze kuri 07834741 subiramo ni 07834741 hanyuma igitekerezo cyawe kitugereho kigere no kuba dukurikiye twibutsa ko ushobora kutubaza ukabaza ukurikije uko wumva umugongo wawe umerewe umugongo tubonye ko ushobora kuba intandaro yo guhagarika ibikorwa byose wakoreraga umuryango wawe ndetse rimwe na rimwe ngo bigakora no ku bwonko ukaba watangira gutekereza bidakwiriye ukaba wahera mu buriri ukaba paralize ukaba stuck ugahira aho ngaho hari benshi rero ngo bashobora kuba baragiye bagira n'icyo kibazo ku bagabo twagiye tubyumva ko ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye no kubaka urugo atabishobora ariko ku badamu abagore iyo arwaye umugongo noneho by'umwihariko ndetse agakenera nko gutwita igihe cyo kubyara bakaba bakeneye kumutera anesthesi kandi afite n'ikibazo cy'umugongo nabyo byumvikane ko ari ikindi kibazo no gutwita ikagera ku mezi 9 afite ikibazo cy'umugongo nacyo ni ikibazo gikomeye nagira ngo rero bakunzi bacu buri wese atangira arebe uruhande arimo ese umugongo wawe waturutse mu kwicara cyane mu biro ese umugongo wawe waturutse mu kwicara cyane utwara imodoka waba se warakoze accident umugongo wawe se waturutse ku kuryama kuri matera inepera umugongo wawe watewe n'iki ibyo byose ubyibaze waba se ari umubyibuho ukabije waba se ari guhagarara igihe kirekire waba se ari kwicara utemye aho urutirigongo rwawe rutemye ahubwo ukajya wicara usa n'uwihese ibyo byose rero nibyo bagiye batwereka bishobora kuba intandaro yo kurwara umugongo rero twumvise ko ukora ku bwonko aho ushobora kuba wagira n'ubundi burwayi bw'ubwonko kubera gusa kurwara umugongo n'amaguru agahagarika ibikorwa byayo bahaye ikaze reka tugaruke mu kanya mbibutsa kandi ko mushobora kuba mwahamagara kuri Rengera Ubuzima kuri 0788390839 ndasubiramo ni 0788390839 iyo ni nimero yo kuri Rengera Ubuzima. Murakoze cyane ngira ngo turacyari kumwe tunakomeza kuba hafi yanyu aho buri wese udukurikiye atarambirwa ariko akaniga ubumenyi akabugira nyamara ariko ngo ku bagore babyara cyangwa se ku bagore muri rusange n'abakobwa ngo abakunda kurwara indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se za infection urinaire zitewe n'umwanda ngo banakubitana n'ikibazo cy'umugongo kuko ngo izi ndwara zitera umugongo ariko kandi ngo n'abafite ikibazo cya prostate ku bagabo nabo ngo usanga bagira ikibazo cy'umugongo reka mikaze muganga Emmanuel nkuru nziza akomeze abituganirira waruvuze gatoya ku kijyanye n'abagore abagore bo ngo bashobora no kuwuterwa n'izindi ndwara bakarwara umugongo urakoze cyane bashobora kuwuterwa n'indwara ziterwa n'umwanda nk'uko wari umaze kubivuga nka za trichomonaze cyangwa se infection urinaire ashobora kugira na infection ariko intestinale atari iterwa wenda n'uburwayi bw'amara iyo nayo ishobora gutuma umugongo wabo urwara wenda reka tuvuze kuvuga gake no ku badamu bagiye bagira wenda ibibazo byo kubyara ari uko bakorewe cesarienne nabo hari igihe umugongo wabo ubabara cyangwa se bakarwara umugongo ariko byatewe n'iyo mpamvu ibyo nabyo bishobora kubaho usibye ko hari n'abakorerwa cesarienne ntibarware bawurware biterwa n'umuntu wenda n'ibiro byinshi afite ubwo ni byiza ko yikurikirana kuko ashobora kugira wa mubyibuho ukabije azagira umubyibuho urenze ejo akazabwira abaganga ngo byagenze gutya none narwaye umugongo oya uvuga ngo ibyo bishobora kubaho nabyo ikindi ashobora kurwara amibe nayo ishobora gutuma umugongo ubabara cyangwa se urwara hari abantu barwara indwara yitwa impyiko rwa rugingo rw'impyiko rwarwaye akenshi umuntu akunze kurwara akababara umugongo wo hasi kumva umugongo wo hasi ubabara rimwe na rimwe avuga ati umugongo wacitse ndikumva umugongo wacitse hari igihe aza umurwayi akavuga ati umugongo wacitse ariko ntamenye icyawuciye icyo gihe bishobora guterwa n'izo mpamvu zitandukanye tuvuze haba umugongo haba se inzoka wenda ya amibe yawuciye haba se kuba yafite ikibazo cya prostate noneho kari akagingo twavuze gafatiye muri coccyx bita pelvin kakababara noneho bigatuma umugongo wo hasi ugenda ukubabaza ukurya ku buryo utava ngaha
ngo uje muri dushe wongere ugaruke, ahubwo aho wicaye bakagukarabira aho ngaho, cyangwa se bezuye zose ukeneye zikagusangaho kubera ko umugongo wawe wangiritse. ubwo hari prostate, hari impyiko, hari amara, hari kurwara amibe, hari ukugira za infection urinaire ndetse n'izindi ndwara. Byumvikane rero ko umugongo ushobora guturuka hirya no hino hatandukanye bitewe n'uko wowe utikontorora cyangwa se ngo ukontorore imibereho yawe kugira ngo ubashe kubaho neza. Nagira ngo noneho turebe umugongo uravurwa ugakira. Urakoze cyane. Umugongo uravurwa ugakira. Ni ukuvuga ngo ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko nubwo indwara y'umugongo iriho ariko abantu ntabwo bagwiye kwiheba nk'aho bageze aho badatabarwa. Umugongo ushobora gukira, ariko nanone iki cya mbere kibaho kizima, kwirinda biruta kwivuza. Ushobora kuwivuza warawurwaye, ariko ibyiza ni ukwirinda kurwara umugongo mbere y'uko ingaruka zikugeraho. Icya mbere navuga, wenda twagiye tuvuga ibintu byinshi bishobora gutera umugongo, nko guterura ibintu biremereye, kwikorera si ibintu bitangana wenda n'ibiro byawe, ibyo ngibyo bishobora gutuma urwara umugongo. Kugira rero ngo umugongo utazawurwara ni uko wirinda bimwe mu bigenza gute mu biwutera. Ikindi, niba wambaraga inkweto ndende zishobora kugira ikibazo ku mugongo wawe, ukwiriye kuzireka ukambara inkweto zifite taro iringaniye. Ikindi nanone, ntabwo wakwirinda gukora impanuka, ko hari ibintu biza ariko utabiteguye. Igihe rero byabaye ushobora kwivuza ugakira. Hari ikindi twaje kuvuga gishobora gutera umugongo gikomeye, ni ukwicara cyangwa se guhagarara muri position imwe udahinduye kandi umugongo uwuhiniye. Bisaba kugira ngo ujye wicara wemye ku buryo umugongo wawe utagira ikibazo. Ikindi dushobora gukora kugira ngo twirinde kurwara umugongo ni ukwirinda ziriya ndwara twavuze zishobora guturuka ku myanda, ku buryo ibyo byatuma umugongo wawe ugira ikibazo. Ikindi ni ugukoresha amazi neza kandi ku gihe, cyangwa se kuri gahunda, mu gitondo ikirahuri, nimugoroba ikirahuri, na saa sita ikirahuri kimwe, kugira ngo impyiko zawe ziyungurure neza, noneho zitazatuma urwara umugongo. Urakoze cyane. Nagira ngo noneho tugaruke muri treatment, ariko dukoresheje n'ubundi buryo butari ukwirinda gusa. Ngira ngo abadukurikiye bari kutubaza n'ibibazo. Ari umukunzi wacu wavuze ati sango ugiye ufite ikibazo cy'igufa ry'akaguru ryamunzwe, ati mwamfasha iki? Nagira ngo ese kuba umuntu yagira igufa ryamunzwe biravurwa bigakira? Kuba igufa ryaramunzwe, ubwo buri ndwara ivurwa bijyanye nuko umuganga yibonye. Uhita mvuga ngo igufa ryaramunzwe azaze turivure, bisaba ahubwo ngo azaze turebe uko ameze, tumugire inama bijyanye nuko tubonye ameze. Dushobora gusanga turi bumufashe cyangwa se turi bumurangire abamufasha. Nakoze cyane. Nagira ngo tugaruke kuri muganga Jama David. Iyo umuntu arwaye umugongo, wavuze ku bijyanye n'utunere cyangwa se usinze ukuntu watwitaga, niba ari nitwa ligament, harimo amanere, harimo za ligament, n'amadiske, utwo tuntu twose dushamikiye mu mugongo. Ese nta buryo bundi umuntu yatuvura atagombye donc uwafashwe wamaze kubirwara yahereye ko kwirinda umugongo nicyo cyambere kuruta kwivuza? Hari n'abamaze kuwurwara, bamaze kwinjira mu bibazo bijyanye n'umugongo, bashaka kwivuza. Ese hari uburyo bashobora kuvurwamo? Cyane iyo umuntu yamaze kumva afite icyo kibazo cy'umugongo, ikintu cya mbere akwiriye gukora ni ukwihutira kujya kureba muganga. Ko buriya umugongo nubwo ubona ufite ibice bitanu, hari igice cyo mu bitugu aho disque umugongo ujya gusatira ibitugu, aho bita muri cervicale, kaho igice kisa kuvuga ngo guhera aho imbavu zigarukira usatira ujya ku gice cy'ubwonko. Hakabaho igice cya kabiri nanone cyita muri thoracique, ni ukuvuga ngo igice gihuriweho n'imbavu. Ni ukuvuga ngo kiriya gice nacyo gishobora kurwara. Muri lombaire ni igice kiri munsi y'imbavu ariko kijya gufata kuri sacre, kuri sacrum nanone hakaba ari yagufa rya sacrum, akaba na ririya rindi rya coccyx. Noneho yuvura sasa rero ntabwo wowe ubwawe nk'umurwayi usabwa kwivura, ahubwo ikintu cya mbere usabwa kwihutira kureba muganga akakurebera igice kirwaye icyo ari cyo. Ikindi mukanagira n'ikiganiro, noneho uko muganira arushaho kumenya igice kirwaye icyo ari cyo n'icyateye wa mugongo,
noneho akakuvura amaze kumenya gitera. Buryo wamaze kumenya gitera biba birangiye. Ni ukuvuga ngo rero hagati aho umugongo ushobora gukira cyangwa se naho utanakira ngo yenda bitewe n'urwego wagezeho, ariko ukoroha bitewe n'uko wamaze kuganira na muganga niho guha igisubizo cyanyuma. Gusa ikindi kintu uburyo yenda twe tuvura nk'uko twayibonye nerve sciatique, uriya mugongo ufite amanere harimo na nerve sciatique, kandi nerve sciatique nk'uko twayibonye ikora imirimo ibiri. Yego. Ngo iki ihera muri plexus hasi, kuko twabonye ko mu bintu byangiza umugongo kugendesha inkweto ndende nabyo birimo. Ngo iyo ukandagiye rero mu gakweto karekare, hari ukuntu nere y'umugongo ifatiye kuri plexus solaire yo hasi kuno rya kabiri, ikagenda igafata kuri nere ya coccyx iri mu gatsi hasi, bisa nkaho byituze noneho bigakwega uriya mugongo. Ngo noneho rero iyo ujya kuvura umuntu ufite kiriya kibazo bigusaba guhiga nere y'umugongo n'ubundi nawe. Ikindi ntabwo uhiga nere y'umugongo gusa, ahubwo uhiga no ku yandi manere ashobora kuba afitanye n'iriya nere y'umugongo isano, ukazireflexa ku buryo bigenda bihereza umurwayi agahenge kugeza igihe ashobora gukira, akaryama neza, akayasinzira neza, akaba yakongera kuba yafasha abo umuryango. Urakoze cyane. Ndagira ngo tugaruke ku kintu kijyanye na massage na reflexology. Ese hari ikintu massage na reflexology bishobora gufasha umurwayi w'umugongo? Iyo tugeze kuri reflexology yo ndabyemera, ariko iyo bigeze kuri massage nanone bisaba kwitonda cyane, bisaba umuntu w'umuhanga wabyize, kuko buriya mu bice bigize umugongo hari muscle, hari za ligament, kandi hari na ziriya vertebre. Nuvuga ngo hagati ya muscle na vertebre hariho za mucus bazishashe zitwikiriye nanone ziriya vertebral. Nuvuga ngo massage ikozwe nabi rero ishobora gukamura amazi muri ziriya mucus, bigatuma zomoka zikiyomeka ku nyama, bitewe n'uko liquide yariri muri za mucus zakamutsemo zikiyomeka ku nyama, noneho disque zigasigara ziri hejuru. Igikurikiraho rero ni ukuba yenda hashobora kuba hakurikiramo kumungwa kw'amagufa, cyangwa se kuba habaho kwangirika no gukweduka kwa za ligama. Nanone ukagira ngo wavuraga umugongo ahubwo uri mu mutera. Nuvuga noneho rero ku bijyanye na massage, niyo mpamvu bisaba gusanga n'ubundi umuganga wabyize akaba ari we ugukorera kiriya gikorwa. Massage. Reflexology wavuze uti ndabyemera. Reflexology nayo bisaba kuba uzi umuntu w'umureflexologue wabyize, agakurikirana ariya manere agize umugongo cyangwa se colonne vertebrale muri rusange, akazimasa, akazirelaxa, akazireflexa neza, ku buryo byongera bigatuma umubiri cyangwa se umugongo bwawo wireflexisa, wisubizamo imbaraga, noneho umuntu akongera agakorera umuryango. Murakoze cyane. Reka bakunzi bacu nongere mbibutse ko iki kiganiro tukigezwaho ku bufatanye na Rengera Ubuzima, aho mushobora no kutubaza ibibazo, mushobora kubabaza, mushobora kubagisha inama. Rengera Ubuzima ikabikorera hariya ku Kinamba cya mbere uvuye Nyabugogo, ni ku muhanda ugana Gisozi n'ahandi. Hanyuma ni ku nyubako yo kwa Gandara, ni inyubako yegereye neza station Kobile. Ukaba ushobora no kubahamagara kuri 0788390839 zisubiramo ni 0788390839. Hanyuma muganga akabasubiza. Hano hari abakunzi bacu batwandikiye ubutumwa bugufi. Umukunzi wacu yavuze ati Sango, ati nagira ngo mbabaze niba mukorana na Rama, ati niba ntayo consultation nanga ngira ngo hano ntago tujya tuvuga amafaranga, uko twe tuba tugira inama, gusa hanyuma mu kujya inama wowe ugisha inama muganga, ibisigaye ukanyarukirayo mukavugana. Undi mukunzi ati turavuga ati ese umugongo koko ko ndeba ari kibazo, ati murawuvuga nkabona ni ngewe biriho, ati ese nakora iki? Ngira ngo twabivuze, twagiye tubigarukaho, ubwo igisigaye no guhamagara muganga mukavugana. Hanyuma ku bakunzi bacu reka tugaruke mu kanya mbibutsa ko ibi tubivuga tugambiriye kugira ngo rwa rugo wubatse, nyamuneka woye kurutererana, wirebera ibiro byawe bikomeza kwiyongera, wirebera uri kubyara ukonsa, ariko noneho utangira kubabara umugongo gatoya ukarekera ugaterera iyo, ejo ugatangira kutava mu rugo, ugatangira kutagenda. Mwumvise ko nerve sciatique, ya nerve twabonye itanga amakuru mu mubiri, imwe ifite imirimo ibiri, ya nerve igera ku bwonko ishobora gutuma umugongo wawe udakora. Ahangaha bikaba byaba intandaro yuko ubuzima bwawe buhagaze, impyiko
prostate ku bagabo. Prostate niyo boostinga intangangabo, niyo twavuga ko ari nka magazine y'intangangabo. Icyo gihe no kuvuga ko umugabo wayirwaye na nubwo ashobora kuba yabyara, kenshi usanga n'ikibazo cyo kubyara kiba kigezemo, kandi noneho akanagira indwara y'umugongo. Kubera iki umugongo wawe utaba waratewe n'iyo prostate? Kubera iki se utaba waratewe no kurwara za ndwara twagiye twumva nka infection urinaire cyangwa se za trichomonazi ndetse n'izindi ndwara? Impyiko se kubera kutanywa amazi menshi ndetse n'ibindi. Ibyo nibyo byakomera kuruta kwicara utwaye imodoka umwanya munini, kwicara muri biro utananywa amazi, ukicara utemye. Usanga abantu rero nk'abo bose bakunda gukubitana n'iyi ndwara y'umugongo. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Amagara araseseka ntayorwa, kandi kwirinda biruta kwivuza. Iyo tuvuga rero urugo rurambye, ni rwa rugo urwubatse aba afite ubumenyi, uba ufite ubwenge, hahandi utekereza ukavuga uti iki niki gishobora kumbyarira ibikomeye, reka nkikure mu nzira kugira ngo ndusheho kubaka urugo rwiza. Harimo rero no kurinda ubuzima bwawe, kurinda umubiri wawe n'uwo mwashakanye ndetse n'abana mwabyaye, kugira ngo nabo bazarusheho gukura ndetse no kuramba no kubaho igihe kirekire. Kwirinda indwara rero nicyo cya mbere. Ahangaha rero turi ku ndwara y'umugongo, aho ishobora gutandukanya abashakanye kubera ko umwe atagishoboye inshingano z'urugo bitewe no gusa kuba yararwaye indwara y'umugongo, ikamubuza kugenda, ikamubuza gukora, rwose ubuzima bugahagarara. Ahangaha rero turacyari kumwe namwe, reka turebe. Umugongo, ngo warwaye indwara y'umugongo ntabwo yemerewe kuba yakora siporo izo arizo zose abonye, nubwo ngo siporo ari kimwe mu birinda indwara y'umugongo ndetse ni kimwe mu bishobora kuvura uwo mugongo, ariko noneho ngo ntabwo ari buri siporo wakora mu gihe ufite ikibazo cy'umugongo. Reka tubiganireho na muganga. Muganga, ngira ngo twavuze uburyo umuntu ashobora gukira indwara y'umugongo ndetse n'ibikenewe, ariko haracyari uburyo bwinshi bwo kuvura indwara y'umugongo. Nagira ngo tuganirize kuri siporo, ariko natubwire niba hari n'ibimera runaka bishobora kunganira umuntu ashobora kunywa bikamufasha kugira ngo umugongo we ube umerewe neza. Urakoze cyane. Katugaruke kuri siporo. Abantu barwaye umugongo bakwiriye gukoresha siporo ariko zitari zose. Hari siporo ushobora gukora igatuma wa mugongo wawe nawo ugira ikibazo. Tuvuge wenda urugero nk'abakoga muri piscine, biba byiza, ariko iyo udafite umugongo ukomeye ntabwo washobora koga muri piscine. Icyo ni icya mbere. Ikindi nanone gishobora wenda siporo imwe nziza wakora umugongo wawe, ubyibuze wenda ukagira agatege, ushobora kuva ahangaha wenda wiruka ukagera muri metero wenda 300 ukagaruka. Ibyo bishobora gutuma byibuze umugongo nawo ugira agatege. Igihe rero ukora iyo siporo, n'umuntu ufite umugongo utangira kurwara ariko utari waremba. Iyo warembye rero babisaba gusanga umureflexologue ubizobereye akagukorera reflexology, umugongo wawe ugashobora gusubira kuri gahunda. Icyo ni ikintu gikomeye. Hanyuma ku bimera rero, ku bimera nanjye kuvuga ku bimera, hari ibimera byinshi dushobora gukoresha imigongo yacu igasubirana ubutaraga. Hari kimera navuga igisura, gifasha amagufa kigafasha n'imitsi, n'umugongo rero nawo ushobora kuhafashirizwa kubera ko umuntu akoresheje kutamungwa kw'amagufa ndetse n'imitsi ifashe ku mugongo nayo ishobora gukomera. Ikindi ushobora gukoresha ibumba ry'icyatsi naryo kurinywa rikagufasha kuba rifite calcium. Ushobora gukoresha nanone iritukura, ibumba ritukura ukarihoma ku mugongo ku muntu warwaye, urasimantaho gakeya ukahoma neza ku mugongo. Noneho ibyo bishobora gutuma umugongo wawe nawo ukomera. Ushobora none gufata imizi y'ikimera cyitwa urwiri. Urwiri ni ikimera nacyo gishobora gufasha umugongo
ku bantu bafite umugongo rero watewe n'impyiko ushobora gufata imisatsi y'ibigori ukayifata byibuze wenda nk'izuye wenda irobo ry'imisatsi y'ibigori ukabiteka muri litiro imwe y'amazi. Iyo bimaze gushya urayungurura y'amazi ukajya unywa agace k'ikirahure mu gitondo no ku mugoroba. Icyo gihe uba uvuye umugongo ariko watewe n'impyiko. Urakoze cyane. Urumva ko ibimera bivura birahari. Umugongo birahari. Rero ubwo tuvura umugongo bijyanye n'icyagenze gute n'icyawuteye. Urakoze cyane. Reka abakunzi bacu mbararikire guhamagara muganga mukamugisha inama. Niba ari umwana wawe ufite ikibazo cy'umugongo nakubwira ikigana muganga bagufashe. Niba se ari umugabo wawe wimutererana wimurebera ahubwo nyaruka unyarukire kurengera ubuzima hanyuma bamuvure. Niba ari umudamu wawe kandi nawe mufashe. Hanyuma twibuka no kugabanya ibiro kuko nacyo ni kimwe mu bituma umugongo wacu utamererwa neza. Kugabanya ibiro mu buryo wagishije inama aho muganga akakwereka ibimera binanura cyangwa se regime alimentaire ushobora gukoresha bitewe n'ubwoko bw'amaraso yawe bitewe n'uko umubiri wawe uhagaze. Nagira ngo rero mbashimire. Kubaka urugo ntabwo ari ugukina. Kubaka urugo ni ukuba ufite gahunda yo kurukomeza by'igihe kirambye. Witererana umubiri wawe rero kuko kubaka urugo bizagendana n'uko uri muzima. Nutaba muzima ntuzarwubaka ngo rushoboke. Nagira ngo mbibutse ko nimero zo kurengera ubuzima ni 0788 39 0839. Ndazisubiramo ni 0788 39 0839 hanyuma ukaba ubagize ukabagisha inama. Ndabashimiye cyane. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze nizo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo rengera ubuzima wivurisha ibimera. Ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Magara araseseka ntayorwa kandi kwirinda biruta kwivuza.